Miyove ntikivugwa, Korandore ntigikora. Matiyasi ka Gatsimba nyuma ntaba ariyora. He Gatsimba! Yewe ko numva uri aho ngaho ni akaga wahogera wasohotse tukaganira. Ni Gatiyasi, ni Matiyasi. Uti iki? Aho wampaye inka Gatsimba. Uragiye ku isantere rwose ngo ndebe ko nakwica icyaka. Komera, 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 komera. Matiyasi we. Komera. Sha, imyaka iratujyanye. Umuntu Urashaje pe. Ariko ubu nari ngiye kureba akantu hariya ngo ndebe ko nabona igitotsi cy'ijoro. Reka nzane agatebe tube twicayeho. Matiyasi we. Ufashe abuzukuru b'iki gihe nabo rwose ubu nagiye bansize aho jyenyine. Tembera umuryango ra. Ewe. Umuntu ugira ngo akagongo k'iki gihe karemera shaho. Cara, cara, dore imyaka iratujyanye. Kera hari umugabo koko, ntari umugabo ntihabwa intebe. Ewe. Ese ye. Ikoyi. Makuru. Aka kantu cyakabasha shaho. Cyakabasha wamfura we. Igihe wa muntu indwara bya bivuduko by'ibiki byambujije byinshi. Nanjye. Hase amakuru ya mukuru wawe. Ubu we bimeze bite? Karaheze mu nzu yo hirya ku buriri, ntabyuka ntiyeguka. Ibyo birakaze birakomeye nyine. Se, se, Gatsimba. Komerokeje buno bango warahogeye ntabwo wari ukuye agakoma. Ntakobako. Irangira yicira icyo mu nda ndumva bimeze nabi ukuntu. Iby'iki gihe ubu ko n'ubundi nanjye mba ngafite uko maranze kwisangiza. Ubwo rero nabuze nteka njya ku isanteri ya hirya nkarebe. Genda wampaye. Ariko rero nanjye reka ndebe ko Ntukago wampaye. aho barakaye. Ntukago wampaye inka nyaboneka nyaboneka. Dore nitwe dusigaye muri kano gatsiriye. Kamakubureho. Ntugira ngo ko zimwe dutabuze kurusha ubu nsigaye nituma Ese ka kuzukuru kawe kagiye. Numva abana b'iki gihe, urubyiruko rw'iki gihe, ubu nsigaye nituma ibintu byose. Ndebe hirya mu bubiko. Reba mu bubiko yaho ye. Nuko wampaye. Nuko. Ntakaye kagize. Nuko. Icara hano nyakugira Imana. Iki cyo cyaka. Uramenye katabo. Kamubanzirize. Banziriza ubanza usemo utaba gashyizemo umuheta, gashyiramo ishoka abagabo, gashyiramo umuheto uzaduheta umugongo. Kari karimo. Karimo karengetse. Sha, karabaye nako ngako. Niko. Ubundi se wa muntu ibintu byanjye nyine abuzukuru bantaye irungu ni ryose. Nuko. Urwagwa rwanyonga. Isaka ryari ryakoze. Isaka ryari ryakoze rwose ryari ibyo. Harimo butepfu. Maze abana barwaniye ibivuzo hano hepfo. Inkiza barazimenye barazirangije. Ubwo iyo bageze ku rukiza rero bakajya kuri icyo kivuzo zo kumva rwose. Hakira nihariye. Ariko mbwira Frediana, mperutse kumva ngo Frediana yaguye ku kabari. Ariko tekera agakono kanjye k'itabi ngenda cyakabasha we. Shaka nta n'umwana watumishirira hano igishirira. Oya mba ndakigendana wampaye inka. Uko. Kigendana. Na mama wanjye se ashakiriho ko yajyaga agira cyaga akavumbika, ubundi ubu ngubu byo kuvumbika ko bitakiriho. Ndabona wabikemura uba wimenya. Mba nimenya wampaye inka. Naho se uwo mukecuru uko yagiye akagwa iriya? Kino kinyagwa nacyo. Aho byaziye abakecuru ko banyweraga mu rugo ababyeyi bose, none bakaba badusimbuye ku kabari. Umuco watakaye. Dore buriya ntute kumva ngo Hediyana ngo yaguye ku kabari. Yari agiye kuryikopesha yo wamfura we. Nuko baje kumureba se kugira ngo ibyari byanze. Kinyagwa inkoni macinya. Baza rwaza ubwo kiba igishirira nyamara. Amacinya Ama nayo. Yajyaga akazana igishirira ukabona Amacinya birakunze. y'inkono y'itabi nayo. Reka njyewe buriya Matiya, reka nkubwire rero agatsimbanye. Buriya ntabonye agakono k'itabi, ntabonye iki gikamba, simbone nako kumbati se wagira ngo ibyawe nyabazungu ngenda cyabibasha ijwi da iyo ntakabonye nuko simona utwo tumbati utuboga agatsima k'amasaka. Nibyo. N'utudodo utu ngutu wasoromaho munsi y'inka kugira ngo Za sogo ndetse na za nyabutongo. Kugira ngo Nyabunyabu. Yarayamburuye ubu ngubu n'agatoki rero nashyizeho karagira ngo ndebe ko kantetubura karatemye. Ewe. Umva cyane ndi kuza kukuvumba aka ngaka ntazi ngira ngo byibura kazacamo. Wa musore wanjye, wa musore w'umuturanyi wanjye hariya agashira bake niwe akamfasha kakagakandakanda, tugashyiramo ishaka nkabona birakunze. Umuntu wese ubu nanjye kugira ngo mbashe gusinzira nuko mbasha kureba ko nanywaho gakeya, aka gashaka kajya kamfasha. Amacinya nayo. Ese buriya rero ntarinje ahangaha rwose Matiyasi ngo twungurane igitekerezo nyera wamfura mbanze nsome. Akira. Akarere misaka. Ishyaka ryo riba ririmo, erega kera twarayagesaga. Nta gusahangika none se ko Imana yaraduhaye. Dore narinje ahangaha ngo tujye inama uriya muhungu wanjye uriya umwuzukuru wanjye ubi wanjye uriya bita Kubwimana. Kubw'Imana. Kubwimana ngo yakunze uriya mukobwa wo kwa Mukahigiro. Yakunze uriya mukobwa wa Mukahigiro baragira ngo byibura ngo iki gikamba nacyo macinya y'inkono y'itabi urumva ngo baragira ngo byibura ubu yaramukunze ndagira ngo n'akaga kanari mfite kabyara ngo nzakamara uretse ko nyina yananiye. Ariko se mwana w'iki gihe ababwira ngo yaramukunze ko tuzi ko twabwiye ba data bakaba bajya kuturebera abageni badukwiriye, ubwo yagize atya baragiye ngo agiye guterura abantu b'iyo hirya. Hirya se kwa Mukahigiro wa muntu we. Macinya. Se buriya ni bantu ki buriya mugiye gushyingira? Ni ukuvuga ngo uriya musaza Nawe twa tuntu waratuzanye. Hano mu mudugudu nibyo gusa. Rero. Buriya ndabona udushyimbo twese. Byameze ariko urabona ko Ibishyimbo bwameze neza neza. Urwo ugiye kugondora byagondoye. Ibishyimbo byameze ese kashizemo. Rero reka nkubwire, nyakubahwa rwose, muri mu basaza hariho uzabakira, mwumva ntituzakira bariya bantu. Akira. Ubwo ngubwo nibiza bakadukwera, bakaza mu misango bakabyara, buzambe hafi, dore nitwe basaza dusigaye inama uno mudugudu. Kandi nawe urabizi, ntabwo rwose ndakwinginze, ntuzavuge uti ngo ntuzaboneka. Wivuga menshi, ariko ibyo mbona by'iki gihe biduca imbaraga, ndetse no kugira ibyo tuvuga. Abana b'iki gihe bagira batya bakabahururukana, mukagenda tukaba turagiye, ibyabo ntibimara ko Kabisa. Reka uko ukamujyana, ejo bundi ukabona ngo bagiye, umwe yagiye iriya, undi yagiye iriya, baratandukanye. Wa muntu we, cyo kiduca intege aho ubundi umuntu gutera undi inkunga, akamukurikira, akamutera mu kwaha, ariko ibyo nibyo biduca intege, ugasanga ngo bagiye kuriya, mukurikiyeho ibi, arabibuze, ejo arongeye avuyeyo. Ariko ubundi abantu ni ukubana, umwe agafasha undi ahakomeye, ni uko. Ariko abana ibintu bihaye, bahura na bariya na hariya bataziranye, ugasanga badukururiye ubusa, imbaraga zacu nta nizo twifitiye, zitakariye ubusa, nibyo bitubabaza. Ariko ubundi ibintu byakabaye amashyi, bikaba abakecuru bagatanga impundu, tukishimika, ibyishimo bikabije. Aho ubundi ntavuze menshi, kuboneka rwose nzaboneka. Nuko. Ariko ni ukujya tubwira. Akira turura, akira turura, usoma nanjye nze numva kageze ku ntuza, kari kumanuka iyo ko. Reba uko wigenza aho ngaho. Reba uko nigenza. Ariko naho ubundi rwose buriya uriya muhungu wanjye rwose ni imfura, ntakubeshye ntabwo. Vuga numve ntikivugwa, kora ndore ntigikora, dore ibyacu bigoye, niyo ntambwe y'abagabo. Nze kureba nk'uzaza ku buzukuru banjye, ureba nk'ubu bari babagiye, ese ubwo azicara mu rugo rw'umugabo we? Rero Matiyasi, ibyo nari nje kukubwira, rwose ndakwinginze, nk'uko abinyemereye ngo ntuzaba uhari, ndagira ngo rwose dore n'ejo bundi, reka n'ejo bundi, n'ejo bundi rwose ugira agatoki uramo nk'ibyumweru 2, nk'ibyumweru 2. Ndabwira muhungu agashira bacyaraza ndebere, arebe ko nataramo. Ntago kabura, ntago kabura, urabizi yuko nawe, ariko utwo tuntu ihangane, ugishyiramo metero nka zingahe? Ese urantera ko ariyo myaka? Oya, ariko Niyo myaka kiranguguna kimaze kuba ikimasa neza neza, cyangwa ujya ukumva cyabaye ikimasa nuko. Tunatembera ku utwo tuntu. Rero reka mbe ngiye, tuzavugana. Ntacyo, reka nkwigize ku irembo. Nta Vuga kibazo. numve ntikivugwa, kora ndore ntigikora, dore ibyacu bikorera, niyo ntambwe y'abagabo. Kari kagezemo wa muntu. Dore ibyacu twikoreye, niyo ntambwe y'urugero. Umusanzu w'umugabo niyo ntambwe y'urugero, mu ruhame rw'abagabo jya uba inkongi y'umuriro. Umusanzu w'umugabo niyo ntambwe y'urugero, mu ruhame rw'abagabo. Hari abajya baduseka bagakeka twabireka, gukaranga si ukureka, uburyohe si ukuneka. Hari abajya baduseka bagakeka twabireka, gukaranga si ukureka, uburyohe si ukuneka. Amatiku n'urugomo, imipanga n'imihoro.